Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka. Igihe cyo kubyara kigeze, Elisabeti abyara umwana w'umuhungu. Abaturanyi na bene wabo bumvise ko Nyagasani yamugiriye ubuntu bafatanya nawe kwishima. Ku munsi wa munani baza kugenya umwana, bashaka kumwita Zakariya nka se, ariko nyina aravuga toya, aritwa Yohani. Baramubwira bati, nta muntu wo mu muryango wanyu wigeze kwitwa iryo zina. Nuko babaza se mu marenga uko yifuza kwita umwana. Zakariya yakakabaho maze yandikaho aya magambo, izina rye ni Yohani. Bose baratangara. Ako kanya umunwa we urabumbuka n'ururimi rwe ruragobodoka, maze atangira kuvuga asingiza Imana. Nuko ubwoba utaha abaturanyi babo bose n'abo mu misozi yo muri Yudeya bakwizaho si ibyabaye. Ababyumvaga bose bakomezaga kubizirikana mu mitima, bibaza bati, uyu mwana azamera ate ku bubasha bwa Nyagasani buri kumwe nawe? Umwana uko yakuraga ni nako yungukaga ubwenge, nuko yibera ahantu h'ubutayu kugeza igihe yigaragaje imbere ya Isiraheli. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Imana koko igira ubuntu. Muri liturijiya ya Kiliziya hari abantu batatu duhimbariza ivuka ryabo. Uwa mbere ni Yesu, muzige duhimbariza ivuka rye kuri Noheli. Uwa kabiri ni Bikira Mariya. Uwa gatatu ni Yohani Batisita. Nibo liturijiya ihera umwanya igihe bavukiye kuri iyi si. Uyu munsi rero uwo duhimbariza ivuka rye ni Yohani Batisita. Yohani Batisita uko twabyumvise ni umwana wavutse mu muryango wa Elizabeti na Zakariya. Ibatubwira ko ibyanditswe bitagatifu bitubwira ko Elizabeti yari mu zabukuru, Zakariya yari umukambwe. Uyu mwana rero koko azagaragaza ko Imana igira ubuntu. Imana igira ubuntu ndetse byose niyo bikomokaho. Ahatari hagishobora kuva ubuzima, ahatari ibimenyetso by'ubuzima, Imana ihavubura ubuzima. Nuko rero bitungura bose, bitangaza bose, baza kwishimira ivuka ry'uyu mwana. Ariko icyabatangaje ngo kurushaho ni izina yahawe. Yitwa Yohani. Na se abisubiramo, izina rye ni Yohani. Nta muntu wo mu muryango wabo wari warigeze yitwa iryo zina. Ariko batunguwe nuko yiswe iryo zina Yohani. Yohani rero umuntu acishirije rikaba ryaba risobanuye ngo Imana igira ubuntu. Dieu fait grâce. Mwumve rero yuko icyahise cyumvikana muri uko kumwita izina, ahari nuko uwo muryango wose ukikije uwo mwana, ukikije uwo muryango, utangiye kwibaza ko hari isezerano ry'Imana riri kuzuzwa. Imana igira ubuntu. Umuryango w'Imana umaze igihe utegereje ubwo buntu bw'Imana, utegereje inema y'Imana,
utegereje iyi ngabire y'Imana iyo gucungurwa. Ngaha rero ku izina rije kubihishura ku igihe cyageze. Imana igira ubuntu. Ibyo rero bizigaragariza n'ubundi mu butumwa bwa Yohani Batista. Yohani Batista ntacyo batubwira mu bwana bwe no mu busore bwe, ntacyo batubwira gikomeye yakoze. Twongera kumubona ari umuntu mukuru, ari umuntu mukuru atunguka mu butayu, yamamaza inkuru nziza yo kwisubiraho no gutegurira Nyagasani amayira. Hanyuma tukamubona aho batangiye kumwakira koko nk'umuhanuzi ukomeye cyane, akamenya kuvuga ati ntabwo ari njye ugomba kuza, harunduje ankurikiye, ntakwiye no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Abatiza uwo muremyi w'abatisimu mu mazi ya Yorudani. Yohani Batista agaragara mu butumwa bwe nk'umuntu w'igihangange, ariko akamenya guca bugufi, we ubwe akavuga ko ari inshuti y'umukwe, atari we mukwe, ahubwo ni inshuti y'umukwe. Hanyuma yari afite abigishwa, abonye Yesu Kristo arababwira ati dore ntama w'Imana, aramubereka kugira ngo bamukurikire. Yerekana ntama w'Imana, akamwereka abigishwa be, kumwereka kandi abigishwa be amutwereka twese, amwereka isi yose. Hanyuma rero aranamupfira, apfa azize guhamya uwo ntama w'Imana, apfa azize guhamya ukuri. Yohani Batista akaba ari icyo tumuziho. Bavandimwe, rero mu guhimbaza ivuka rye uyu munsi, natwe icyo twazirikana ko Imana igira ubuntu. Imana igira ubuntu. Ese natwe twabonye ubuntu bw'Imana mu buzima bwacu, mu miryango yacu, mu mibereho yacu ya buri munsi? Imana igira ubuntu. Icya kabiri twazirikana kongera kumenya guca bugufi, gufata umwanya wacu. Umwanya wacu ni uwacu nyine, Imana tukayirekera umwanya wayo. Imana niyo ikwiye kubahwa, twebwe tugaca bugufi. Mu byubahiro twaba dufite ibyo ari byo byose, Imana niyo ikwiye kubahwa, twebwe tugaca bugufi. Icya gatatu tukwiye kuzirikana ni uko natwe uyu munsi Nyagasani aduhamagarira kuba abagaragaza ntama w'Imana, abagaragaza Yesu Kristo, abereka isi dore ntama w'Imana, abereka abo tuziranye nabo bose dore ntama w'Imana, dore ntama w'Imana. Tukamenya natwe gutungira abandi agatoki Imana kugira ngo bayikurikire. Ikindi twazirikana ari cyo mperukiraho ni uko kuhimbaza ivuka rya Yohani Batista bitwereka yuko twese ivuka ryacu riri mu mugambi w'Imana, ubuzima bwacu bwose bukaba buri mu mugambi w'Imana. Icyazana ngo tujye tumenya gutega amatwi kugira ngo umunsi ku wundi twinjire muri uwo mugambi w'Imana. Yohani Batista mutagatifu tuzirikana uyu munsi adusabiri, muhaguruke twamamaze ukwemera kwacu. Nemera kwimana rimwe.